Ntiwabuze uramukitu nanjye ntago muzi gusa nigeze kumusanga ahantu ku muhanda ndamufasha nta kindi kabisa. cyakora saa mwana mutwe agiye kutugirira nabi mwana. Mama hora ho kumbona ngo mpereze inkenene. Ntiwabuze uramukitu nanjye ntago muzi gusa nigeze kumusanga ahantu ku muhanda ndamufasha nta kindi kabisa. cyakora saa mwana mutwe agiye kutugirira nabi mwana. twakuza dupfa kumutegereza turebe ko wenda twihangana hari anagireje cyo nabazaniye hano rero nta kindi kose nk'ufite ubwoba hano ni iwanjye nta kibazo hano ni iwanjye pe nimutunguye hano ni wawe ni iwanjye kabisa akavura karaguye muze twigire nk'aha ngaha tuganire neza akavura ndabona rwose kari kabaye kenshi noneho rero impamvu mbazanye hano nta yindi murabona ko mfite kontaki ikindi kandi nababwiye ko mwansangaga hariya ku muhanda igihe nsanga nari maze amezi 3 mu by'ukuri sinahamaze kubera ko nari narabuze iyombo ahubwo narahazaga kenshi bwakwira nkataha ariko nkaza kugira ngo mbashe kubona umugira neza umuntu wabasha kugira neza ufite ko ku mutima. Rero umunsi uyu nguyu twahuye bwa mbere amfungurira iminsi yose nari maze mpicaye nta wundi muntu bose banyuragaho bigendera bamwe bankubita bakansiga aho ngaho noneho nawe uramfasha uradutabara utuzana iwawe rero ntarondogoye cyangwa mvuge byinshi icyatumye mbazana hano uyu munsi mfite urugendo ndimo nderekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika vuba aha ngaha nimutangara ndimo nderekezayo muri misiyo z'akazi ariko impamvu nyamukuru yatumaga nicara hari hantu ni ukugira ngo ndebe wo nasigira umutungo wanjye mu gihe ngiye kugenda kandi umuntu akagomba kuba yujuje ibi bikurikira akagomba kuba ari umugira neza afite umutima wa kimuntu ndetse akunda n'abantu akunda no gusangira n'abandi. Rero ducyuye yari afite yemeye gusangira nanjye yemeye kubura akazi ke gushyira umuryango we muri riski kugira ngo ngewe mbashe kubona icyo kurya. Nawe no wemera kutuzana iwawe nawe uzi kucumbitse. Rero mu minsi mike nderekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero iyi nzu mubona ndayibahaye, iyi modoka mubona ndayibahaye, impapuro ngiye kuzisinya zikoreshe neza ibintu bijye ku mazina yawe. Gusa ikintu kimwe nabisabira ineza muzayiture n'abandi ntimukigire na rimwe mudamara mwibagire nicyo ngicyo cyane cyane. senge subiye mu cyaro wasomba umukire ngiye kuba umukire aho nanjye ndi ndakize we mwese muri mwebwe imbere ko bahereza imfunguzo hari uzi gutwara imodoka ndabizi urabizi wowe ngewe habe ntabyo nzi pe naho ngizi rwose ngiye hari n'agasambu umukecuru yari yarampaye ndakaguhaye nibyo ndakaguhaye rwose aho ndamurira amazi reka nanjye ninjire oya ntabwo mwakwicaramo mwese rwoko byara yego none koko wowe urazenguruka wino nkwereke imodoka uriya shoferi yicara wenyine noneho wowe uzajya wicara hano wenda nawe yazakwigisha gutwara. Oya wikuramo inkweto winjira n'inkweto nta kibazo
Mwibuke gushyiraho imikandara. Imikandara se Kabaho hirya. ni ibise Ni icyo. Oya, ako kantu ukinjizemo hari akandi winjizamo aho ngaho. Mwereke. Urabona kano. Aha. Hanyuma noneho Ngaho bikore turebe ko wabyize kugira ngo ejo bitazakora. Ntacyo sama azajya bikwerekeye. Azajya bikwerekeye. Okay. Nkuko nabibabwiye rero mu minsi mike ngenda bangiye. Sibyo? Ariko mwebwe mu feeling comfortable mwumve ko mumeze neza. Sibyo? Mugubwe neza pe. Mwumve ko muri mu rugo kandi nimugira ikindi kibazo nzabasigira nimero zanjye tuzaye dukomeza tuvugana. Ikintu cya nyuma narangiza mbabwiye. Ntimugashwana. Ntimugapfa ubusa. Kuko mugomba kumvikana. Ntabwo nshaka kumva amakuru mabi ndi hakurya. Mwumva ko mwashwanye ngo murapfa ibintu. Ndabizi ko benshi bapfa imitungo. Ariko ngewe mumbabarire mumbere imfura kiki uzamwigishe dore nta bintu byinshi urabizi nk'umuntu uvuye mu cyaro nta bintu byinshi abazi pe ariko uzambabarire umubere imfura nawe akubere imfura umwigishe kandi muzabane neza mube nk'abavandimwe mu by'ukuri kandi mukunde gufashanya gusa icyo narangiza mbabwiye ntimukibagirwa abandi uwo muzaca umwe nk'uko mwamfashije iyo neza muzayikomeza kabisa tuzabikora kandi ibyo namwe muhawe muzagerageza gusangira n'abandi kugira ngo muzasige inkuru nziza umusozi. Ntaneganya ijambo ikintu navuga byandenze nabuze icyo mvuga. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha izakugororere muri byose rwose nge ndumva rwose umutima wanjye uzajya uhora ugusengera pe. Murakoze. Imigisha ndayakiriye rero muze hanyuma ngewe ngiye tuhite dutangira n'iby'impapuro kugira ngo buri kimwe nkibasigire kuko nsigaje iminsi 2 ngo nigende. Turasohoka zyanyu. Nimba mwumva mwana twaraho gake mukumva ko imodoka imeze nta kibazo kuko ubu ngubu byabaye byanakeka. Mwumvishe umunyenga umeze ute?
rero ngizi ni imfunguzo z'inzu. Izi ni imfunguzo z'inzu. Ubwo nkuko nababwiye nyamuneka muzabane neza, sibyo? Ndamwakira. Ako naki imodoka. Iki ntabwo uramenya kwikingurira se? Kandi ikipo wagira ngo ni igikire. Gukingura hano hantu urabona byoroshye. Aho nyuma kana kurana no. Reka ngero mbaye mbasize. Yego. Ngo mugire ibihangiye. Bakoze cyane. Bose. Niko. Kankubwire ikintu mu buzima utazirengagiza gukora. Ntuzirengagize neza. Ineza uzayisanga imbere. Yego. Uko ni ukuri pe. Ngenda cyarimo mbitekerezaho byandenze. Yego. Mose. Kamwe. Uransize koko? Ko mwisi niko bimera, ariko tuzongera duhure. Samuze ibi mugenzi wawe se byagenze bite? Mugenzi wanjye hari gahunda yasigayemo. Ubundi tereka nze muherekeze. Gusa Nta kibazo zo kumusezerera nawe. Umutima nturi hamwe pe. Zo kumusezera kandi iranze muzayifata neza nkuko twabivuganye ariko muzabigenza. Ubwo turadukomeza tuvugana. Nawe mukomeze mugire ibihe byiza. Mwakoze gukurikirana Be Kind. Ntimuzacikwe na Be Kind gutaha. Kanangize mbasaba ngo umugwaneza, be humble, be kind. Sangira ducyo ufite n'abadafite kuko ineza uzayisanga imbere.